umushinga wa Filipo wo kwagura ubworozi bw'inkoko ukomeje kuzamo imbogamizi. Ruremesha we noneho yasobanukiwe na gahunda yo kwigisha abana binyuze mu mikino. N'urunana. Uravuze ngo ugiye kujya he busho? Ariko se ko numva mbaza nkaho ushaka kumbuza kunyira kankwa. Nyine mbwira, urashaka kujya he? Ubu urabona hari akazi mfite? Nta kufite nyine. None kumbuza kugenda. Ndagira ngo nyine umfashe kugira ibyo ukora hano mu rugo. Maze munyumvire, munyumvire rwose. Bakumvire se ubwo mvuze nabi kokora? None se ubundi uragira ngo nkore iki? Do, hariya hari ihene. Hari ziriya nkoko. None se kuzireba nibyo uvuga ushaka ko nkora? None ho ndumiwe ariko. Nyine ndashaka kuvuga ko ubwo uyu munsi nta kazi ufite ukwiye kwirirwa hano mu rugo uzitaho. Hanyuma? Hanyuma zikamererwa neza. Hanyuma se zamererwa neza? Hanyuma si iki kindi. None se ukumva akazi kazanyuzanira hano mu rugo koko kankwa? Kandi wambwiye ko n'ubundi ntako ufite. Ntako mfite nyine. Ye, niyo mpamvu rero ugomba kwirirwa hano mu rugo wita kuri ariya matungo. Ariko ibyo nabyo si byo. Ahubwo ngomba kugenda nkahura n'abandi bagabo. Ubwo ntiwumva. Urashaka gusubira muri bya bindi byawe. Ariko se byanjye nkubwiye ni ibihe. Njye nkubwiye ko ngiye guhura n'abandi bagabo tukiganirira. Nkababaza niba hari akazi. Ibyo ntabwo byumva ubwo ngubwo koko. Yego ye. Ahubwo ndabona hari umuntu mpamagaye. Wabona mpamagariye akazi kandi? Mwitabe nyine. Ahubwo ndabona ari Filipo. Halo? Halo? Busho? Karami? Wamuze ibiki? Nako koze ibiki se kandi bose? Gusa umenye ko mbabaje pe. Yampaye nka rwasabahize. Ye? Hari ikibi nagukoreye rwose Firi? Kubera iki ejo bundi wikojeje hano ugahita ugenda. None uyu munsi ukaba ari uwa kabiri utari wagaruka kunyubakira ikiraro cy'inkoko. Sinakubwiye ko nkeneye kwagura ibiraro byazo byihuse? Ngaho re. None se ko bampagaritse nari kugaruka gukora iki kandi? Ngo? Barampagaritse da? Bande? Wagaritse kunyubakira rwo si nyiraneza se gonde nyiraneza nyiraneza guhagarika te se niwe waguhaye akazi se ariko umuntu nkayo rwose kuko akora amakosa yarangiza akabeshya atyo cyangwa n'ugishaka gukora urishakira kuba muri za gahunda zo munsi y'umunyinya nyamara nyiraneza yaraje rwose arambuza gukomeza kubaka ngo wubatse ibirari be utabanje kumusaba uburenganzira ye baba we uzi ko kuko ntigeze mbimubwira ye Nuko rero yarahamagaritse ngo sinongere kubaka ibyo bintu rwose iwe. Ariko se busho, nisubiyeho simbyemeye rwose. None se yari bugwagarike ntambwire. Hanyuma nawe ntumbwire koko hakaba harinze hashira iminsi ibiri yose. Ndarengana ariko. Nge nari nzi ko yabikubwiye rwose. Ya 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 ya. Umbigize ntera. Hanyuma amafaranga yanjye na avance nari naguhaye ubwo. Chore, niko Rureme? Ndakumva. Ibi noneho ni ibiki? Ibihe. Mbabarira ma. Ongeraho andi make. Ngo iki? Arewe. Ongeraho andi mata yewe. Areka reka reka sha. Arewe. Ni nyongeraho se. Nje muri kikwikusanyirizo. Reka ahubwo nigendere njye muri hakiri kare urimo kunyereza. Ubusa yo ngaho dusigiye urabona duhagije koko Rureme? Ntabwo ushobora kurenza we rero. Ego mpana. Ye? Ubwo se urakomeje? Ndakomeje nyine. Urabona aya matu dusigiye atari makeya cyane koko? Ubwo nayo nyine mu yo mukware. Reka reka. Ubuse kubera icyo wagabanije ayo wajya kudusigira? Ahubwo niba ngombwa n'aya natangiye kujya mbasigira. Hari igihe ntazongera kuyabasigira maze. Kubera iki se ubwo? Reka nyine y'amafaranga murebwe ye. Yego baba. Noneho ndumiwe pe. Ariwe. Ahubwo naringiye tutavuga ikintu cy'ingirakamaro murebwe ye. Ni igiki? Ya mafaranga urabutara yakozeho. Ayahe? Hariya nyine ku ishuri bari badusabye gutanga. Uragira ngo? Tugomba kuyatanga rwose. Ngo iki? Amafaranga yose tugomba kuyatanga nk'uko bayadusabye yewe. Ngahore. Bigenze bite se ko wisubiyeho? Ariko uguzi ko ejo nigiriye ku ishuri ntibonanira n'umuyobozi w'ikigo. Hanyuma? Naragiye rwose turicara turaganira mwibariza impamvu abanyeshuri batakiga ahubwo basigaye birirwa bikina n'abarimu. Nuko agusubiza ngo iki? Ubwo zibyaba ni twitaga ngo ni ugutaha igihe. Ngo ntituzongera kugira ibikoresho kutugurira abana ngo ni ugupfusha ubusa. Reka da! Buriya rwose ngo ni uburyo wo kwiga bufasha abana cyane rwose. Ngo iki? Umuyobozi w'ikigo?
yaransobanuye rwose ko ari uburyo bucya bwo kwigisha abana. Kandi aho kwiga birirwa bikinira mu kibuga. Tega amatwi se wumve nyine. Ngo ni uburyo bwitwa kwiga binyuze mu mikino yewe. Ngo buriye y'abana biga binyuze mu mikino birabafasha rwose gusobanukirwa mu buryo bworoshye bakidagadura kandi baniga. Nibyo? Nibyo rwose. Ubwo rero namaze gusobanukirwa ayo mafaranga ntube warayakoresheje ibindi. Nuko yatanga nkuko bayadusabye nta n'igikeri na kimwe kivuyeho. Ayiwe. Kwamwe nari narayakoresheje hano mu rugo nziko ntayo tuzatanga ubu ndabigira nte. Yo Firi. Pori. Ntabwo nagutindiye cyane. Ya ntacyo nubundi kubera ko naje tudafitanye gahunda nagombaga kwihangana nkategereza. Okay. Noneho ndahugutse ubu twaganira. Yego nyirane. Nanjye nari nategereje ko urangize iyo mirimo wari urimo. Ubu niho kugira icyari gitumenze hano kwibanye kukureba. Ngahumbwira. Urumva? Naratunguwe pe. Watunguwe n'ikizi? Nyine urabizi ko mfite ubworozi bw'inkoko. Ndabizi. Nazore mu rwego rwo kugira ngo mu rugo iwanjye tujye tubona ibyo kurya bikomoka ku matungo. Ariko no kugira ngo nyine nyirigite faranga binteze imbere. Ndabizi rwose. Muri iyi minsi rero nabonye ko nagiriye umugisha uwo mushinga wanjye urampira pe. Nuko rero niko kwigira inama nari kuba kwagura ikibuti cyazo nkubaka rwose inkoko zikabona aho zizajya zisanzura ko zimaze kuba nyinshi. Nuko nyine ndabitangira shaka bushombe ngo anyubakire. Ariko natunguye no kumva ko ngo wamubujije kubaka. Naramubujije cyane rwose. Nuko rinda gusaba imbabazi ko rwose nabikoze ntabanje kubikumenyesha. Tekereza nawe ibintu wakoze. Ugurenda rije ngombi gusobanurire. Ngurecya komeza iyo mirimo. Inkoko zanjye zimaze kuba nyinshi cyane. Rwose ikeneye ubwinyagamburiro. Ariko se Firi. Ndakumva. Umva bishoboka. Birashoboka. Ahubwo nyine ikosa nakoze nuko nabikoze ntabanje kubikumenyesha. Firi. Ndakumva. Niyo uba warabimenyesheje simba narabikwemereye n'ubundi. Kubera ikizi. None se hari ahantu uhakodeshereje iyihe gahunda? Ntabwo ari ukubamo? Yego ni ukubamo rwose. None ibyo kuba kubizanye mute? Ni ibiraro by'inkoko zanjye nubatse nta kindi ariko. No, nta burenganzira nabwo ufite bwo kugira inyubako iyo ari yose ushyire hariya iwanjye ariko. Mbabarira rwose ni ukuri mbonaho inkoko zanjye zisanzuranyira nde. Oya nicyo gisubizo nguhaye. Ko ntacyo bivugaho se Patrick? Njyewe se. Mbwira. Ni gute iyi saro dokwafire yanjye? Yaba nziza ku buryo iba saro y'icyitegererezo abantu bose bagasigara bayitangarira muri Nyarurembo. Ubundi se ntigezweho mabuja? Ariko nyine umenye ko hari izindi saro dokwafire zirimo kwiyongera inahangaye Nyarurembo. Cyakora byose saro dokwafire zirimo zirahisukiranya ku bwinshi. Nawe urabibona. Dukore iki rero kugira ngo ikomeze ibe ariyo ya mbere y'icyitegererezo? Ariko ibyo gukora birahari mabuja. Nk'ibiki nyine? Ariko nk'ubu ngenda tekereza ko nko kuba twafatira indi range tukayisiga tukayigira neza kuko iri range urabona ko rimaze gusaza. Reka reka ubwo surumva icyo ari cyo cyihutirwa. None icyihutirwa kuri wowe ubona ari igiki Pati? Yego gutera indi range simbyanze ariko ahubwo hakenewe undi mukozi w'umukobwa usimbura Nadine. Ubwo uzi ko hari andi mafaranga binsaba? Biransaba amafaranga y'umushahara we wa buri kwezi. Yego ariko umukozi arakenewe mabuja. Ubwo uzi ko kuva Nadine yagenda ubu bakira abasore bambana benshi kandi ni njyenyine ugasanga bamwe bese banigendera akajya ahandi. Banza ujye kwakira uriya mukiriya Patrick. Turakomeza tubivuganeho nyuma. Genda ataducishaho amafaranga akayajyana ahandi. Yego mabuja. Karame muyobo. Umva kandanye. Sinakubwiye ko uzajya unyita izina ryanjye Chris. Ariko ntibikuraho kuri uwo muyobozi da. Andi makuru se. Ni meza. Uracyari ku kazi se? Nagira ngo nkunyureho ngo ucyure. Yo, disi natashye. Ubu ndi kuri ya salo de coiffure yanjye. Ariko nukuri nta kibazo nawe mba numva rwose ntagomba kukugora. Nzajya nta n'amaguru nta kibazo binterega. Oya sha. Siko bigomba kugenda mu gihe mfite déplacement. Nibyo. Rwose. Erega kuva wambwira ijambo yego wahise winjira mu buzima bwanjye. Urumva ko ngomba kukwitaho rero. Kugira icyo ngufasha si ukungora ahubwo bimpa umunezero. Nukuri murakoze. Ngaho reka mutoni basabone. Hanyuma tujye kwisa atuvumbure. Yego rwose mutoni wa ngaho barasha ngaho bara. Yego aryo ndabara kugeza ku icumi. Yego rwose ubwo uragera ku icumi natwe twamaze kugeraho twihisha. Hanyuma ubone kuza ntuza tutaragera aho twihisha. Cyangwa papa
abari wowara gena mutoni wase tujye kwihira nibyo mushaka yego naho kibazo rero mahoro kantangire muriteguye yego ye bimwe kabiri gatatu kane papa ndamuvumbuye ntabwo yafunze amaso yego turamufase yego ko murambumbuye sana nze ko na mutarimo bimenye papa nimureka abarengeye babara noneho rero mwebwe namwe mujye kwihisha ye ngaho bara rimwe gatatu gatanu ntabwo urimo kubara neza umuto bara neza ukurikiranye imibare ukurikirana kuva kuri rimwe kugeza ku icumi mugwane kara umutoni wase ni iyo mibare yasimbutse kabiri na kane yego rwose mutoni wa ngaho ngera rero ubara ugeze ku icumi utagize umubare usimbuka sibyo ye rimwe kabiri gatatu kane chore urabona ngo urarugoya umwana murebwa yire koko uramurugoya n'ukuri kw'Imana nikose niko rureme ndakumva ibi noneho urimo nibiki wowe n'abana bawe umuntu w'umusaza akina n'abana kwihishanya koko wowe ntabyo uzisha ntuzi ikibyihisha inyuma umugwane kara akira akira isuku yijyana aho bisanzwe nyibika urumva hanyuma unzanire n'iriya base ndonga ibijumba mvuye gukura hanyuma mbibatekere oya murebe oya rwose yasiki oya reka batubanze dukina umukino wacu tuwurangize ariko si ubwo ngubwo aho kuba bari kwiga basoma mu makaye yabo urimo gukina gusa ntasoni ubwo wowe niwe wari wasobanukirwa reka nkureke ubu ni uburyo abana bacu biga binyuze mu mikino wangijijwe ngo injishiye ubwo se bya bindi babagamo ku ishuri nibyo wadukanye ahangaha mu rugo rero nge namaze gusobanukirwa sha burya ngo natwe ababyeyi tugomba gufasha abana bacu gusubira mu byo bize ariko binyuze mu mikino yego ye ubwo uzi ko barimo kwiga kubara binyuze muri uyu mukino turimo kwihishanya mu nabyo uzi wowe yego baba ngaho rero nimukomeze nimukataze da Chris karamenye mbere yuko dutandukana nagira ngo ngushimire rwose nshimire iki se chérie Kubera ko mpaye lift ukabungejeje hano mu rugo iwacu ndayibona ariko ni inshingano zanjye ndumva nta mpamvu yo kunshimira sha oya reka ngushimire sha Chris ubuse si umwanya wawe wigwa mwunzana ntiwakagombye kuba uri mu zindi gahunda se nka titireri muri gahunda rero wowe ugomba kuza imbere ego mana mbese ko ngusezeraho aho kugenda ngakomeza nkahagarara we sha ndumva twakomeza tukaba twakwigumanira hano pe wagize ngo ngese si nkuko umva reka ishyirimo imbaraga nanjye nzishyirimo dusezeraniho da ibi si ibintu ahubwo se chérie karame ubuzi ko hari umwenda undimo umwenda iii ubuhe mwenda umwenda wangiyemo kuri Saint Valentin uwo mwenda kuko nawe uzi koko nawe ukugiyemo ryari kandi ko kuri Saint Valentin utari naha koko kuri Saint Valentin wangiyemo umwenda ubu ndagira ngo nkunyishyure sha uwo mbwire ngo kwishyure ni ukuri pe ntiwampobereye kandi ntiwampaye n'akabizo sibyo none nyumvira ni ukuri kose ntabwo wumva icyo nshatse kuvuga ariko se Chris uwo mwenda se mana yanjye mbwira rero uranyishyura uyu munsi anyesi ko aryumyeho ntuzacikwe n'igisubizo cye mu kiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango urunana development communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze no ku nkunga ya UNICEF binyujijwe mu ishema program mukayikurikira kuri radio disc wa gatatu no kuwa gatanu saa kumi n'imwe n'igice z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo urunana official maze ugatanga n'ibitekerezo uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783181064 mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo urunana dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha